Yeah. Karam. Ufite inkuru. Hello. Yes, turakumva. Turashima Imana. Yeah. Karam. Ufite inkuru. Reka rero mwereke. Iyo ntabwo. Ntabwo kupka. Ukuvuga ngo nimugoroba mu masaha ya saa undi Trump mu masaha ni mu gitondo banza ariko twibwire nitwi wakoze irakoze nayo masaha nandi kwiga nyine irondo ryanjye ryagombaga kurangwa kuri iri joro ryo ku cyumweru rishyira ku wa mbere twajyana mu gasantere twagombaga kuruhukira mu munsi kuko tuzi ko hakunda kuba akavuyo yego noneho tujya munsi y'akabari k'umuntu ko zino nzoga nyine zizatruwa sa ako bazanyemo bita muswere banza wumvise halo turakumva noneho hajemyo indaya imwe kimwebwe mwese uko muri hano nta n'umwe uranyumvira ngo nta n'umwe wamushigura wamuhata umurizo ngo amwemeze nuko havamo umugabo umwe wari wimereye utwo tuyoga twita ako kayoga bita muswere ambwira ati ngwino nkwere ni ntakwemeza ndaguha igihumbi bihe na munsi y'ako kabari urumva ko bagiye haruguru y'ahantu twari turi amaze kunywa ya nzoga amaze kunywa ni uducupa tubiri ubundi kaba kanditseho nimba ari umurage nimba ari umuhonge ariko bagahimbye muswere nubwo murateka ikimwa izina rigira gukomeza kurivuga hari igisekeje kirimo izina twari ryumvise rigira gukomeza kurikoresha kandi muri kumubaza uko inzoga yitwa nuko ratagira yego rata ubwo bahise bamanuka muri ako gasatira n'igice bihina inyuma y'ako kabari jugujugujugujugu mutipe muhate umurizo mutipe muhate umurizo twumva umugabo ashyize induru ku muntu turahurura nyine ko twebwe twari turi hasi nibwo kudutekerereza ibyo byose utese ko yivugiye ngo ntabwo yagushyigura wanishwaga n'iki nimba wigereye mu kabari ugatangaza ko ntawe urimo wakwemeza kinoretse ko namubwiye ngo narekere n'igihumbi cy'akigumane iyo arekere igihumbi cy'akakigumane ubwo tuba turabazamukanye kundi bebi ntibasha gutambuka mwabazamukanaga mubajyana hemwe twabavanaga mu gisambu tubajyana mu muhanda ibyo byabereye he ni mu burasirazuba harubingiza nambaye ni uko mbese ko nawe guverineri w'intara y'iburasirazuba umukobwa ati ntabwo mbasha kujya mfite ibyagenze bita ati ndimo ndokerwa umugore n'umutipe mwiza we ameze nk'utwaye mu ntoki nawe mpavuga ati niyo yabigeye ntabwo rwose sitore yarangiye ubwo ni ingaruka za yanjye yanjye umutipe yitahiye nyine n'igihumbi cyo aragikomeza nyine nawe asigara abwira aho mu muhanda nta nzego z'umutekano zahageze
Ese buzaje. Kandi undi yarahari. Ajya kwizana mu mudugudu ntibagutwara. Okay. Urakoze. Ndamugira ibihe byiza. Urakoze cyane inzoga yawe. Izi nzoga zizarikora narababwiye. Nundese. Je ushaka kuvuga ngo iki? Oya. Nari ngiye kubabaza nimba basanga mu gishanga yari irimo. Kandi basanze bayo basanzemo kubera induru. Oya. Nese Imana ndide gusesengura y'amagambo kuko nta mwuka. Oya have ntuzesengure. Harya inzoga yitambukeme. Yitwa ko uko nguko yize. Ntayibagiwe. Nanjye ntayibagiwe. Ejo ntacyayibuka. Cya kundeba uko nibagirwa vuba pe. Nduhamagara abantu. Ngo mwaramutse neza cyane, nkunda ikiganiro cyanyu. Abamotari badafura imyenda ubwo. Cyane igihe twabivugiye wihona nagira nzika pe. Katwaho undi muntu. Ntacyo yari bwashyi byibuka. Mwaramutse neza. Halo? Yesu waramutse. Waramutse neza wa efe. Waramutse neza witwa nduherereye he? Witwa Vedasi mwerereye i Kigali Karamana Rovere. Vedasi muri aho? Turi aho neza nta kibazo. Emi ndamusuhuje. Yadi ndamusuhuje. Yego. Ngozisi nawe ndamusuhuje mugire igitondo cyiza. Sana nawe Vedasi igitondo cyiza. Halo? Turi kukunda. Uri umupasiteri ngende kumva ibintu wakoze batakagombye kumukurikirana niba koko yaramusengeye hagati y'ituro ry'ishimwe riba rikenewe. Kuko buriya umuntu yagusenge wari ufite uburwayi bukugoye ugasenga kuko no muri Bibiliya hari ijambo rivuga ngo buriya abatambyi batungwaga n'abazaga gutamba. Ubwo rero numva ariko nakosa yarayo. Mu busabe. Ariko ikindi navugaho. Yego. Yego turakumva Vedasi. Ikindi navuga uwo muntu uvuze mu kanya uhamagaye uri mu burasirazuba. Ndamunenze kuko nta mugabo ugira umurimo. Bitewe ko abagabo agaciro. Yego hari ariko abagabo nta mugabo ugira umurimo. Bitewe ko abantu agaciro niba ibyo yabonye. Wasanga ariyo nyito bawita hariya. Arimo arakumva ubwo nawe ntazasubira. Bamunenge ndetse n'abandi bamwumvise nabo bamunenge reka turamunenge. Yarakoze, urakoze cyane Vedaste. Ariko njye mbana biterwa n'amazina y'agace. Utuye byita gute? Jyewe n'iriya nzoga ni ubwa mbere nyumvise. Nca nanjye noneho numvise nyinshi. Hari izo ubundi nari nzi yuko udushya tw'inzoga. Inzoga Musanze. Ariko no mu burasirazuba numvise ikaze. Rubanda ruzi no kwita amazina. Kuko umunyazankende nawo ni uw'ingoma. Ni uw'ingoma. Umunyazankende. Arumva rero kumva na ririya zina ryitwa kuriya. Ryiswe inzoga. Ntabwo ari igitangaza. Nimba hari n'umunyazankende. Urumva ko noneho ubwo noneho umenya iyo nzoga koko nibyo bayitiriye koko ibikora. Uyu mbwira bikora. Mu butumwa dufite hano ni bwinshi kabisa. Dushimana n'abantu bakomeza no kwandika kuri WhatsApp kuri nimero ya 0788523493 nimba byo kwamamaza. Murakoze cyane. Uwo mukobwa iyo foto yerekanaga ibyo akesha ukuguru. Mutinda kubimenya ibyo akesha kuguru. Ntabwo nibyo navuze ubushize. Niba umuntu amanota yera yabonye mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kuki umubuze guserebura muri ubwo buryo? Turacyari iyo ibutare ukabumba amagara. Ntave nta kintu cyinshi akeje n'inzoga y'umurasirazuba. Two mu burasirazuba hari inzoga yitwa ngukeme. Sinzi. Mwaramutse neza. Ndi umugore wa pasiteri, nafata ya video nkayishyira kuri flash ubundi nkayoherereza umugabo we.
amubwira ko hari ho filime nziza nawe akirebera umugore we nubundi nabwo ntako yaba nubundi nabwo nica abayayakwirakwije ahubwo mwirinde gukwirakwiza amashusho y'urukoza soni ibyo biba bibaye ariko nitugaruka mwabantu nababwiye ni jewe nirengagije amategeko uretse ko ntagomba kuyirengagiza umugore wa pasteur ndamwumviye umugore yari yamuzengereje ariko nanone nibikwiye ikindi wowe urifata video yibika urayitangira iki njewe njewe ubundi remureke mbereye najya mpana nuriya wayifasha akayohereza niwe namuhera kuko niwe wabayimbarutse niwe watanze niwe wakwirakwije amashusho y'urukoza soni bwa mbere kuko yayifashe ayahundi muntu kandi ntabwo yarayatanze nawe ntabwo yamweretse mu ibanga yayashe yarinze nuko nyine afatwa nk'umu victim ariko niwe wayitangiye ego aba victim ariko ashobora kuba yarayimuhaye ati bika ariko reje hari ikintu nanone itegeko ko ubwo wifatishije telefone ye sibyo ariko akunda umuhanzi azaba akafata telefone y'umufana akifata selfie akamusubira ariko reje hari ikintu itegeko rikwiye kurebaho wowe nimba uri gusambana n'urugero muri babiri ngiwe wa gatatu video yawe irangiraho gute babandi bari gusambana bayifashe bakayishe yaringa gye mba mbona na none se nibo banyuraza gufata reshe uwo yavuyeho bwa mbere keretse biramutse telefone yawe bayihakinze bakabikuramo nta cyangwa akayikwiba cyaka yikwiba ariko se video ariko weho wifatiye telefone ukayimwoherereza wowe wasambanye uri Rusizi video igeze i Kigali kuri telefone y'umuntu uri i Kigali iyo video uwo muntu uje kuvuga ngo uwo muntu afite video yawe sibyo baramfashe baramfunze kuki amategeko atarebe ngo avuge ngo ariko si uyu muntu w'iyi video yamugezeho gute anyway ubwo wabikoze wowe ubwawe ku giti cyawe bagiye babakanda bose ngereze video ingezeho ngereze turebe icyo amategeko azakora ubu nka pasiteri umuntu yifashe video ati akira akira umugore we nawe arayibonye ati nanjye ndi biri hanze gusa uretse no kuba biri hanze nawe ubwawe tugaruke tuze no mu muryango nyarwanda cyangwa mu muryango nawe ntabwo byagushimisha kubona umugore w'inshuti yawe arimo ashaka kukwangira urugo rero hari igihe umuntu avuga ati narahiye ndahisha ati ndebera iryo nagushije kandi ushobora kubibwira umuntu umushuti wawe ntabwo yabikora noneho uyikubita umushuti wawe ukavuga ati ngaho ndebera wa mushuti wacu nawe akabayikubise undi ati dore shahu uwo rero ngo yakoherezaga muri viyu hanze ariko rwose akavuga ati aho ngeze ndananiwe ndebera ibyo bari kunkorera ndebera ibyo bari kunkorera namukoze iki ku buryo ashaka kunsenyera mureke mbereke nta muntu utabikora ibyo bintu nubwo amategeko atabyemera kandi ari n'amakosa ariko ndakubwiza ukuri kwihangana kwaba gukeya kuri bamwe bihangane cyane